amazina yanjye nitwa Nzabirinda Salvatore ariko benshi banzi ku izina rya Kaka. Nkuko tangiye bivuga navukiye ahantu bitwa mu gihugu cya Tanzania. Navukiye ku itariki 12 z'ukwezi kwa 11 mu 1987. Nkuko wari ubivuze ngo imyaka 20 urumva ko ndi muri 30 na bwo ubuzima nanyuzemo ni burebure cyane. Ngiye kubivuga ubu ngubu nshobora gufata umwanya munini ariko nanyuramo mu ncamake. Nta kibazo. Mu kuvuga kwanjye nkuko nimaze kubivuga maze kuvuka kuri ayo matariki birumvikana twari hanze y'igihugu ari umunyarwanda. Papa wanjye ni umunyarwanda na mama wanjye nuko, sibyo ko baje guhurira aho ngaho bahuriye mu gihugu cya Tanzania barashakana. Nza kuvuka muri uwo mwaka nkomeza ubuzima nza kugira igihe cyo gutangira ishuri nuko nubwo bitari byoroshye urumva ha mu gihugu cy'abandi yabayeho mu bukene. Nangira ndiga natangiye ishuri numva mfite nk'imyaka 10 nigaga materinere mu mashuri y'incuke ariko twayita ubu ngubu. Ndi Tanzania mwabaga hagana he twabagano bita Karagwe nebo memo mwamucyaro hano bita Mabira. Ubwo ntangira amasomo mashuri abanza ntibyagenda neza kuko icyo gihe ndumva ndibuka hari muri 1997 1997 ntangira muri materineri mfite imyaka 10 nza kwiga icyo gihe kugira ngo ukomeze amashuri yisumbuye na abanza wagombaga kubanza bakasuzuma ubumenyi ufite niba koko wemerewe kujya kwiga amashuri abanza. Icyo gihe baje kunselekisiyona ndemererwa kujya kwiga ariko ntibyaza kunkundira. Basabaga icyo gihe ibihumbi 300 by'amashiringi ya Tanzania ntiyaje kuboneka mu rugo iwacu biba ngombwa ko ntabasha kwiga. Abandi twiganaga barakomeza agenda asiga ariko nyuma hari umuturanyi twari dufite abona ukuntu umusore wenda icyo gihe sinzi niba nabita umusore n'ikintu umwana nageragezaga wenda mu rugero rwanjye twari turi kumwe icyo gihe nagerageza kuba babonera ko ndi umwana ushobora kuba ufite ubwenge. Umuturanyi aravuga ati uno mwana mwamushubije ku ishuri. Iwacu ntabwo babyumvaga neza bitewe n'imyumvire yabo icyo gihe bansubiza ku ishuri undi mwaka ukurikiyeho 1998 ndiga barasekiyona bajya mu mashuri abanza nanongera kuzamo ndatangira amashuri abanza ndiga umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu ngeze umwaka wa kane numva hari muri 2002 gutyo. Haza ikibazo cy'uko abanyamahanga ba muri icyo gihugu basubira mu gihugu cyabo natwe byaraturebaga twagombaga gutaha ubwo amashuri mbanda ya paritse. Icyo gihe nari mfite muri myaka muri 14 15 gutyo. Iki gihe umuryango wawe wari umaze igihe kingana iki? Ndakeka papa yagiyeyo muri 73 ubwo bahuriyeyo no mama sinzi mama igihe yagiriyeyo cyo ni papa niwe wajyaga tuganiriza cyane ko yagezeyo muri 73 agiye gushaka ubuzima nk'abandi bose baza guhura na mama ubwo turavuka nanjye ndimo. Ubwo bavuze bati abanyamahanga nibasubira iwabo ubwo kwigage nahise mbipareka turafunga ibyo twagombaga guhambira turambira kuko nta muntu wagombaga kugira ikintu agurisha hariya ko bavuga ko ibiri aho ngaho byose ni iby'abenegihugu icyo wabaga uyu mutungo wimukanwa niwo washoboraga kugurisha baragurisha ibyashobokaga turagenda. Icyo gihe bavuga ko buri muntu agomba kwitegera uko yishoboye twagombaga gutega tuva aho ngaho tujya ku mupaka
tugeze mu nzira amafaranga bari bafite arabashirana tutaragera ku mupaka aho turahagarara ba tukume n'ababyeyi ubwo batangira gushakisha ubundi buryo babana tike cyangwa transport yatugeza ku mupaka uvaho uhunza u Rwanda na Tanzania akwa mahirwe make ariko navuga ntiyabashije kuboneka aho ngaho twacumbitse twamaze hafi nk'ibyumweru bibiri tuza kumva ko ahandi twari turi byo kwirukana abanyamahanga bimeze nk'aho byacogwe byagabanutse ababyeyi bafata umwanzuro ko cyo giye numva ndi mukuru imyaka 15 watangiye kumenya ubwenge dusubira aho twari turi kuko ntabwo bigeze bagurisha twashubiye ahandi twabaga twadufite inzu dufite n'ubutaka badutuye bisanzwe urumva ko ari muri Tanzania n'ahantu ushobora kubona isambu mu buryo bworoshye twanditse twari dutuye nk'abandi bose dusubira ahandi mu byacu ubwo urumva agiye kwiga ntabwo byari bigikomeje naye nataye ishuri bashize nk'ukwezi ntarimo kwiga nanjye numvaga mize mbivamo ameza n'ubundi buzima bwo hanze aho ngaho nyuma y'ishuri ngira gushakisha nk'abandi bose kubw'amahirwe aho ngaho muri Tanzania twabaga bo ntangiye kugeze muri ubwo muri 2003 nafashaga ababyeyi guhinga nubwo ntari mbizi neza ariko aya ni umuntu ushobora guhinga bigashoboka icyo gihe se musubira inyuma mwese mwasubiranye cyane we wenyine gusa wasubiye cyo giye twasubiranye yo twese umuryango twese nkuko twari twa papa wawe mama wawe nabandi bose muvukana yego ariko arabandi twari duturanye nabo b'abanyarwanda ndetse na n'abarundi kuko cyane cyane icyo cyemezo cyo cyane bo cyarebaga cyane bare bagabarundi n'abanyarwanda ko nibo batashakaga muri icyo gihugu bo barakomeje abashoboye kubona ati kibageze wawe wageraga ku mupaka ugasanga hari amamodoka y'igihugu ukomokamo ukahita bagupakira ujya mu karere ukomokamo ariko twe ntabwo byadushobokeye kugera aho ngaho ku mupaka niyo mpamvu tusubiye inyuma dusanga deja bya bindi byo kwirukana abanyamahanga bimeze nk'aho byagabanutse tongera turatura ubwo nikomeza mu 2013 nibwo naje gukora utuntu twaho ngaho muri karitsiye mbona udufaranga duke bagaga kwiga byarananiye reka ntangiye utuntu tw'ubucuruzi ko ari ahantu n'ahantu hegereye twari dutuye ahantu hegereye inyanja ya Victoria none haboneka ibintu bijyanye n'uburobyi amafi n'ibindi bikomoka mu mazi ubwo ntangira kujya kugura amafi nkaza nkayasubiza muri karitsiye dutuyemo nkagenda nkagura amafi mabisi nkaza nkagura amavuta nkayateka mu mavuta hanyuma nkagurisha amafi yumutse mu mavuta ubwo mbona ubucuruzi bwanjye biragenda butera imbere mbonamo amafaranga ubwo nibwo naje kwagura ubucuruzi njya mva muri ibyo ngibyo njya mu bindi birakomeza bigera muri 2006 2006 urumva mu myaka 3 aya kintu nari maze kugira maze gutera intambwe igaragara kandi hariya icyo gihe narangeze mu myaka 19 kandi icyo gihe muri iyo myaka njye narangeze mu gihe cyo gushaka umugore myaka 20 uri umusore utarashaka hariya iba ari ikibazo abaturanyi batangiye kukwibaza ubwo ubwo ntangiye gutekereza ibintu kutwubaka njye gushaka umugore ariko mu gihe nyitekereza ibyo ngibyo nanone yakayirongera agaruka ya 2002 yo kwirukana abanyamahanga ubwo ariko icyo gihe muri 2003 nari mfite mushiki wanjye nkurikira ewe yaramaze gukura ageze imyaka 18 urumva aho ngaho mukora bwa yakuze deje aza gushaka umugabo none uwo mugabo akaba yari umunyarwanda waturutse mu Rwanda wari waragiye muri 1994 mu gihe cya Jenoside noneho muri iyo myaka 3 ndi mu bucuruzi turajyaga tuganira mubaza se mu Rwanda bimeze bite
mu Rwanda have we havuga na hanyamabara byahabereye nta sinakwifuriza kujyayo none se ko twari tugiye cyagiye ugira amahirwe kuba utarabashije kwambuka umupaka n'ubukiriho ubwo rero ha bigeze muri 2006 bagaruye kongera gusubira iwabo abanyamahanga gutaha nta kumva ahandi bambwiye kujya mu Rwanda kandi na yakambira ati we ntubibona ujya ubure gukurikirana makuru wumve na no makuru ryumve abantu bapfuye mu Rwanda ukuntu bangana nange nkumva koko nibyo mu Rwanda nkumva nabicenye ba bagaruye yo deba yo gusubira iwacu abagane wapi papa ratwigira tuganiza nk'abana ati rero murabona bati tutahe tukomba gutaha muri tayari wani rero jewe mvano mateganya ko mutahana mu Rwanda kisendimo kuberekise mwana rwose je ntago ngiye kwishyira mu rupfu kandi narabuyiwe banyigisha trikayo byararangiye leta ririho icyo gibungu byarahindutse amana simbyumva koko abagabanyarwanda benshi abasize bakoze genocide murahora bakakubwira ibibi kandi wenda hari nibyiza ankumva rwose nta mpamvu n'abarokoze genocide bahunze bahunga bicanye kuri ati twari dupfuye yakubwira amateka ukuntu yahunze yabacitse ukumva ko n'ubundi abamuhigaga n'ubundi bakihari ndabyanga andi ukari ku itariki enye z'ukwezi kwa cumi muri 2006 nibwo habaye umukwabo wo kuzahazaga abapolisi n'abandi bunganya abapolisi nka twakwita nk'abadaso ubu ngubu hano hitwa urugo rw'umunyarwanda ko bari bafite liste yaho ahantu hari urugo rw'umunyarwanda bari bahasi basanga wowe utaribwiriza bakagusohora ukagena n'ibyo ushobora kwikorera ubwo abacu bari biteguye deja bagenda ahantu bagombaga guhurira ahita ku murenge gihe ariko gihe kubera ntago nabaga mu rugo nabaga ku gasantire ko naracuruzaga aho ngaho gasantire ntago bari bazi ko ndi umunyarwanda ko mvukiye hariya urimi rwaho narinzi narinzi kireka abo duturanye muri karitsiye mu mako mu rugo niba bari bazi ko aho nungu yari umuhungu wo kwa Ariyota ubwo papa maze kumuhakanira na mama ntabwo ari kunterura ku ngufu bo baragiye asigara bo bamaze aho ngaho nk'iminsi nyine ko najyaga njya kubasura rimwe na rimwe mu gihe batarahava haze imodoka za HCL zirabapakira barataha nsigara muri Tanzania none kubera ko wari utagombaga kugurisha yaba inzu cyangwa ubutaka cyangwa isambu ubwo kireka inzu uyisenye ukagurisha amabati cyangwa amatafari ubwo papa ibyo yari yabisavuga ati rero mwana wanjye ndagiye nta kintu ngurishije dore ntugira amahirwe yuko uba muri kino gihugu uzamenye dore nta kintu njyanye bino ni ibyaha sawa ubwo ariko uwo mushiki wanjye hano yari yarashatse uwo mugabo w'umunyarwanda yari yaraguze ubwenegihugu bw'u Tanzania we ntacyo bamubaza nta kibazo yari afite ubwo ako nkajya nizera ko papa ntibagenda n'ubundi mfite mushiki wanjye turasigaranye nyuma y'icyumweru abasegundi basi isambu basiga inzu wajya kuyiba ukuntu bimeze cyayo ndatembera afite isambu nini cyane nka hekitari nk'eshatu z'urutoki n'ikawa harimo n'inzu bino bintu washaka nk'umuntu akamushyira muri ino nzu akajya abyitaho kuko inzu atarimo umuntu irasenyuka nta no sambu ishobora kuzamo ibihuru ukuntu ubwo ndagenda nshakisha umuntu none abantu batangiye kumbona aho ngaho se burya wahungu barihuta ntabwo bajyanye kumbe simenye ko aho ngaho abantu twari duturanye hari abandi bari batangiye kwiga imigambi yo kwigabanya aho hantu ko n'ubundi hari hatawe nk'ahari mu itongo hari mu maboko y'umuyobozi w'umudugudu n'abaturanyi ba hafi
ubwo bari batangiye kwiga uburyo aho agiye kuba kwandi none babona ndahari te burya wa muhungu bare utana haracyahari ah kesi menye ko ari cyo batekereza ntanyane se nta muamonera umuntu wazaza kuba mu hano akije yisarurira ibirimo hano ntacyo ariko akaba muri inunzu ati nta kibazo tuzamushakira sawa subira ku santire kanje ndacuruza byo none wa handi mvuye sinzi nabasigaye bampangira niba ntago byabanejeje ukuntu ko bari bazi ko twagiye ubwo nta kindi cyumwe gikurikiyeho cyabayeho kwa ngo muri Tanzania na hano naracuruzaga ariko n'ahantu ushobora gusiga ufunguye idirishya cyangwa umuryango ukajya ukagenda kuko ikintu cyitwa umujura yo umenyekanye ko nubwo wabitekereza gusa ntibiguhire bagufashe nuko kwica nta umujura bajya bafata ngo bajyanye kuri polisi wajyanye ku muyobozi oya cyangwa umurozi ubwo rero nicyo cyatumaga abantu bizera umutekano waho ngavuga ati nta muntu wabitinyuka nanjye ubwo najyagenda nkasega nkingu idirishya nta magriage yabagamo ubwo nahavuye masaha y'umugoroba ari umuntu mpamagaye ati twakuboneye umuntu ujya muri yanzu yawe nje ntangiye kumwitaho ndasegama mwiyeretse tumvikana iyo tumvikana agomba kuhafata neza nagarutse nsanga ahandi nacururizaga nta kintu na kimwe kirimo ntabwo yari botike nari kari akabari nacuruzaga ibintu by'inzoga ariko zipfundikiye noneho abe ni vide n'amakazi yarimo amavide yose baba baratwaye byari byatwawe n'andi ibyo bintu mu by'ukuri kumenya umuntu wari wabitwaye byari ikibazo kugira ngo umenye uwo ari we kuko njye naragiye ngaruka nsanga inzu irereka uko nasize mfunguye idirishya niko rimeze umuryango urafunze nk'uko nasize nk'ufunze ariko mo imbere nta kintu kirimo kimwe kirimo abe kireka kontwari yonyine niyo yari irimo ubwo ubuzima batangiye guhinduka sasa sindi bujyemo ngo ndyame sindi bubone wenda uwo munsi nari kubona ikintu ndya nabukeye bwaho ariko nyuma y'iminsi itatu nari kubona ukuntu mbaho ubwo ntangiye kubunza imitima mvuga ntacyo ubu mfite mushiki wanjye mfite n'umugabo wenda bishoboye ntacyo ndabasanga mbabwire uko byanjye ndekeye nako byagenze inzu nahise nyifunga nyereka nyirayo ko nanjye narakodeshaga aho ngaho nacururizaga ndagenda kwa mushiki wanjye yabe n'umwenda na kamambiriza zirimo zose baratewe ko nari nambaye niko nagiye bite ni byiza biragenda aho ngaho reka mbatekereze uko byagenze ati ntacyo ni ukwihangana bintu bihano ubwo ntangira kuba kwa mushiki wanjye ndahaba ariko sinzi bintu se waje kumenya ntago wigeze umenya uburyo byagiyemo niba byaragiye wenda barabitwaye kubera uri umunyamahanga ntago wigeze umenya ababitwaye cyangwa se aho byarengeye inyuma yaho ngaho nahise niyambaza ubuyobozi nagiye ku muyobozi mubwira uko byagenze arambwira ati turaje dukore iperereza turebe tubaze mu baturanyi bawe kuko nta kuntu wakwibwa abaturanyi ntibabimenye kuko nacururizaga ku isantere ubwo ikirego nyishyira ku muyobozi w'umudugudu wa ngaho twari dutuye ubwo ntabwo nari kubiwe yambwiye ko tugiye gukora iperereza nanjye nagomba kureba ahantu mba ndi niho nagize njya kwa mushiki wanjye ariko nkajya nza kubaza none se ntabwo mwamenye umuntu waba waranyibye cyangwa baba baranyibye ati reka da kugeza na n'ubu ariko nyuma yaho muri icyo gihe ncuruza na papa bamaze kunsiga niho inkuru yazabanza itatangiye gusakara ko burya wa muhungu uzi ko ari umunyarwanda ababyeyi be baragiye baramusize noneho abantu batangira kugira bambona nk'ukundi kuntu ko batangira nk'aho kutanyishimira
uko banyekaga bumva ko atari ko ndi umunyamahanga ubwo ni ukugira ngo cyo kirego cyanjye cyumvikane bya ntago babyumvaga neza ubwo nta muri ati iperereza arimo rirakorwa nta kintu ari kurenzaho bigenda gutyo nubu ngubu se nakubwira ngo byarengeje tatuzo ubwo kwa mushiki wanjye ndahaba ni kwezi kumwe meza abiri buzima baranga noneho ntangira kwiheba umuntu wari umenyereye gufata amafaranga kwezi gushize nta n'igihumbi ufata n'ibyo kurya bakugina n'iminyeye kwitunga ntangira kwiyahuza tsase biyobyabwenge nkumva ko ibyo bima amahoro icyo babwenge bitaga kuba kubeye sinzi mu Rwanda ntago nigize nyihabona ni byabaga mu Bushinwa bya kizungu bimeze nk'itabi cyangwa ni itabi ariko ubona riseye nageza mu dupaki ugafungura noneho ugashyira mu kanwa ugasinda ne kurusha nk'unywera umaji ntangira kubyiyahuza sasa nubwo nk'ibyo byabwenge uwo umugabo wa mushiki wanjye akabibona tangira nkaho tugirana beef akashaka kubimbuza yewe simumve tushwanye biba ngombwa ko ntaho banyirukana mushiki wanjye nawe ntabwo yari kwemera gusenya ubwo ibyo nakoraga umugabo yarabibonaga akayibwira mushiki wanjye ati una musaza wawe dore bimeze gutya mushiki wanjye nakabimbwiye ahandereka nukubeshya nubise bitwaye iki mushiki wanjye nawe ageze bamvanaho amaboko baranyirukana ati rero ushaka ahandi uba ntabwo ushoboye kubana nawe imbere ibibazo aho ngaho narahavuye aho ngaho nahaje nta mwenda mfite bari batangiye bari banguriye niba ari umupira n'impanaro mabari ibyo mfite hari akashuka bari barampaye ko kwiyorosa mfite n'amatora aho ngaho ako matora se nari kuyijyana aho gashuka ndakaterura ndakajyana ndagenda sasa ntangiye ubuzima bwa kibobo njya kuba ahantu mu rusengero muri Tanzania nsubira ahandi ku isantere hamwe wacururizaga sasa njya kugusabiriza abantu bamuri ati dore wa muhungu wa munyarwanda yihakanye se na nyina baramutaye none dore ubuzima bwaramuyobeye ba bandi banyitaga bosi nanjye ntangira kubita bosi wampaye isiga nawe icyo gihe nabwo nisiga wanshomeje ku ntore ntabwo yabaga intore icyo gihe babaga isigara bita ngo ni sport na SM naho ariko nkajya nirirwa ku gasantire nkataha ahantu abaga urusengero aho ngaho hafi y'agasantire akaba igikoni batakinga udafite urugi noneho aragashuka n'avanye aho ngaho kwa mushiki wanjye nari narakazingazize nkajya nkashyira munsi y'ibuye nimugoroba bwawe nkajijisha ugatembera mu isantire bwagera kuko isantire yashyuhaga kugeza nka saa mbiri reka birazimye ko umuntu akajya kureba ahantu aryama ngo nanjye nkajya ubwo yajishigaze kagira nka saa yine nkahita njya hano muri cya gikoni hasi mu mukungugu harimo imbaragasa ariko ninjye wabonaga bukeye mu gitondo nkabyuka nkajya ahantu mu rume nkakuba ibirenge nkaba ndakarabye bajya kubyuka basanga mpicaye urw'amenyo hariya yanze se aramusiga mushiki we aramwirukanye yabaye imbo ariko aho ngaho bari banzi ko ntari umuntu w'umunyamanyanga ni ubuzima nyine buhinduka bari bazi byambayeho ko ningwe nubwo wanyibye ntigize mumenya ariko nkaba mfite papa we yasize aho ngaho ku isambu inzara yankubitaga nagendaga amatora zifite urutoki runini nkatema igitoki nkajya aho ngaho kuri uwo muturanyi nahaye inzu nuko nari mfite ifunguro yo kumubwira ngo sohoka njye iwacu cyangwa ngo ncumbikire bakantiza isafuriya nkajya mu rutoki nkateka kuko hariya ibintu byabo byo mbona mu Rwanda nk'inyanya urusenda n'imineke cyangwa avoka bagurisha biba biri mu murima ibyo buntu
nagendaga nkasanga atabifutsafuria po mamazi cyakoze ikintu kigo yari hano kubona amazi mazi wayahabwaga n'umuntu wa amora ko gace twari dutoya ariko ateka nkarijya ku byo narimbe fite mu isambu y'iwacu hanyuma nkasubira ku isantire byamfashe nk'ukwezi kose mba muri ubwo buzima ndahinduka ariko akaba ari umuyobozi w'akagari aho ngaho ko na yari akagari iwacu bari baziranye nubwo twari abanyamahanga anzi ko nacuruzaga iby'inzoga nawe akaba afite akabari aza kumpamagara bati se bite ninza ko muntu abyaguye byagenze bite si byambara n'ubizi ko abanyibye ati narabimenye none se usigaye ubahe rwose ntaho ati rero ago mbere yaho arundi mu ngo twari mu kigero kimwe nawe uyara afita nawe afite isambu ariko itabamo abantu afite ikizu kiva sakaje ibyatsi cyubakiwe abapagasi nyambura ati kugira ngo kunamenye ubuzima bakuru hari amahaya mu rusengero wazaje ukajya ubamo hariya uteka uryame ariko buri kwa gatanu buri wa gatandatu uzajye umarurira ubwatsi kuko hariya nibyo guhinga gutya bacukura ya batema ibyatsi niba no gutera ibishyimbo bagacukura bagashyiramo bikaza tuwo ugenda umarurira ibyatsi mu yarwara urutoki rimwe mu cyumweru ube muhariye numvaga kwangiriye neza ariko kubona icyo kurya bikansaba ko konsubira ariya ku isambu noneho nyuma aho ngaho nibwo natangiye kubona ahantu nzajya mbona ahantu nkarabira ntangira kugarura isura y'umuntu wa muyobozi wo mu akagari niwe yaje kumpamagara nse ambaza uko byanjye nke ndamubwira ngo hakazi se nawe yabimbazaga yumva ko ntabyemera ko yarazi ko nari nanjye bari batuye aho ngaho nari ngerageza kuba mfite agafaranga kumbwira ngo naguha akazi numva mbyaye muri batisimu hari ndemera ndagenda amakazi ko kumucururiza inzoga ko nari mbimenyereye ndacuruza hashize nk'ukwezi ubwo twari tugeze mu kwezi kwa kabiri ku mwaka ukurikiyeho nyuma y'uko ababyeyi banjye bagenda bagiye mu kwa cumi tugeze mu kwezi kwa kabiri mu 2007 ubwo twari turi aho ngaho ku kabari turimo dukina amakarita n'abakiriya nta bantu benshi bahari haza umuntu ati banyitaga Nzabi ko nitwa Nzabirinda ko abanyarwanda abatanzania bazi kuvuga Nzabirinda bavuga Nzabirinda none Nzabirinda bakarinda bakanyita Nzabi banyitaga Nzabi Nzabi ko mfite iyi nkuru uragura inkuru niba ari umunyamahirwe yo kubangarutse mu Rwanda reka ngire umutungo imwe nsega ngurishije wenda muri n'udufaranga tuzamfasha mu Rwanda ubwo atangira gushaka ibyangombwa byo kuba yagurisha wenda isambu cyangwa ntiwagurisha inzu utagurishije naho iteretse naho yubatse gushaka ibyangombwa kugira ngo bamwemerere kuba yagurisha ko bari batanze itegeko ko nta munyamahanga wemerewe kugurisha aho yari atuye naho abaturage baho muri iyo porosesi yo gushaka ibyangombwa nanjye ndaho ngaho nkomeza ngucuruza ariko nkacuruza nacuruzaga umukire niteguye ko isaha ku isaha dushobora gutaha nanjye nabyiteguye ko tuzajya mu Rwanda twamaze amezi agera muri ane ko yaje mu kwezi kwa kabiri kugera mu kwezi kwa gatandatu ubwo nacuruza n'abakiriya tumu turasangira kumbe ba abandi navuga ko wenda bari bamfite iyi nzika baracyahari baza kwiga umugambi noneho wa nyawe baraza baje kunywa turanywa turasangira bigera nka saa tatu z'ijoro kuko hariya ni ahantu umwana mu cyaro udashobora gucuruza urenza ayo masaha saa tatu baba wakabije njya kugirana imiserero n'umuntu umwe muri abo ngaho anyaka inzoga kandi inzoga ntayifite musobanurira ko iyo nzoga ntayifite
ati witwima inzoga kubera bwije tuhereza inzoga twinywera hano ni mu gihugu cyacu kuba ari bamaze kumenya ko ugenda umunyarwanda icyo navugaga cyose banyitaga umunyarwanda wowe ujya kudutegeka hano ni iwacu uratwirukana nkane wowe bari ujya utaye wanjye umasoke nyinge amasaha yageze yo gufunga turadusohora twirukana iwacu turari wakumvikana asohoka nk'ugiye kunyara uwo muntu wasereraga baba andi banje inama ngo nimfunge nimfunge nta ngiye kugaruka mwebwe nose mwebwe namwe mwagiye bikaba ryo bya mamahoro bakireka twibureka turanywa mu mutuzo inzo dushaka inzoga dushaka kurazifite mure kuri ya bateza akavuyo agende ntanye ndabumvira ndafunga negeka nyimara kwigeka wa muntu baragarutse akomanga nanga gukingura akomanga nanga afata ibuye atangira guhonda honda ku rugi akubita ku babandi bambwiraga ngo nimfunge atangira kurone ko kujya gisera ngo ninkingure kingurira umuntu soko mwambiye none mwambiye ngo mfunge mwambiye ngo mfungure bigende bite bati fungura cyangwa natwe izino nzoga tuzimene ahubwo ngukwemera igihombo cyangwa bangirira nabi tukwemera ibyo bantegetse ndafungu nyimara gufungura umuntu yahise arambara uwa hundi wari ukomanga arambaraye ari umurambo nibabaye ibindi bindi babavugije ndu nta muntu wari umukozeho gukingura urugi gusa umuntu yahise yikubita mu nzu ari umurambo umunyarwanda yishe umuntu bavuze induru abantu barahurura umuntu arimo kandi uko yikubise hasi n'amaraso arimo arayava amaraso si ubwo yari ayavanye iryo ni ryo hurizo nanjye ubu ngubu ngifite arimo arava amaraso mu muryango kuko deja yari yaguyemo imbere abari aho ngaho bamwe bati ko ndakeka bose nk'aho bari bahuje umugambi sinzi niba ari umugambi cyangwa ari nk'impanuka yabaye uwo munsi ariko kugeza uyu munsi mfata nk'aho ari ikintu ari ibintu bari bateguye abantu barahurura baza mikono nyuma baramfunze nta mapingu yari ahari ni ugufunga imigozi ribuka ku itariki 16 z'ukwezi kwa gatandatu bafunze imigozi bajyana umunyarwanda yishe umuntu banjyana ku kagari baramfunga noneho ariko bahita bahamagara bose bose yari umuyobozi w'akagari mugabo mwiza cyane ubwo araza ati mu mukozi wawe yishe umuntu bakingura bajyamo bankorera dosiye kugira ngo banjyane ku rukiko cyangwa bakoraga inyandiko bakakujyana ahantu bita bahitaga mahakama mahakama ya mwanzo ari urukiko rw'ibanze bahita bamfungura bajyana aho ngaho bigeze nka saa tanu z'ijoro ubwo ngubwo bw'amahirwe simenye ko uwo muyobozi w'akagari yaje nk'aho kunyiza baramfungura ngeze hanze mvumva umuntu aransunitse aransunitse yamubwira ati kimbiya kimbiya mu giswahili umukinyarwanda ni ukwiruka hanjye numvise umuntu ambwiye kimbiya kandi ari jye wasunitse nanjye nahise mfatiraho ndiruka ndirukanka abantu banyirukankaho ubwo banyirukanka sinzi niba ari umuyobozi w'ako kagari cyangwa ari umuntu w'inshuti yanjye wari uri aho ngaho twari abantu bari aho ngaho benshi feri ya mbere nayifatiye aho ngaho kwa papa ndamukomangira mukomangira byibuze kuko yari hari agasomari ari urugi ari umusomari mpita nsune ku rugi rugamo imbere papa ndamugana bitetse ni byiza njyewe mpereza ikote yari afite igikote kirekire ameto gikote banacyambaye none se bite ni ibi abantu bari buze hano ntunababwiye ko nageze hano byagenze bite se bari bukubwira uko byagenze ndirukana gera hano kuko hari muri Tanzania ahantu hari imirambi myinshi none hari ahantu hari agasozi kameze nk'ako nk'aho kwitegeye ukuntu ndagira nzamuka kuri ako gasozi nyimara kuhagera abantu baje bankurikiye bati byanga byakunda yagiye wawe bagera kwa muzeye baramukomangiye arakingura nta muhungu wawe ugeze hano atereka da bati sohoka arasohoka bajya mu nzu barasakaza papa baramuhambiriye umuhungu wawe turamushakayisha umuntu
numva rusaku ni rwose ahinga yahari hafi wacu matoroshi bamurika ah ubagande kamye mve hano ndagenda nigirayo ariko mutima uranga nungira ndagaruka ariko nari mfite icyo giye telefone bira mfite Motorola amatura nindi zibanasanze bazitangwa ni Mercedes cyo gigenzo zari zigezweho akaba mamagara tujye nayo maze kwisubira naguze na telefone baramamagara ngo uri hehe ngo bagaruka ngo umuntu nawe yapfuye ngwino ugane ntago nasubira hari kuko nari nzi ko ibintu byaho umuntu ubafatiye mu ikosa n'ukwica nabo nta kindi ariko umutima uranga wasubira yo nkari ndagaruka ngera hafi kwa ninjoro ndumviriza aho ngaho umva kuba bavuga cyane mwabakubita gato kikukandi avuga hano hantu ushobora kuhabura n'ibibazo ndirukanga ndagenda nyitura kuri wa musozi ndicara nicaye kubera n'imiserero maze umuntu ukora mu kabari n'abasinzira ntangira gusinzira bwa n'isinzira hano ushobora kuhansanga njya hantu mu gihuru ndaryama ryame itotsi tangiye kumfata mbona amatoroshi hafi yanjye byangezeho navudutse nko kubona nk'inyamaswa yitunguwe n'iyindi ndiruka ndiri muri iryo shyamba hantu ari ishyamba ahantu hadatuwe cyane ndirukanka kwa mahirwe ntungukira mu wundi muhanda ndagenda nko ngera ahantu hari urutoki bigeze nka saa munani z'ijoro ndaryama cyama ariko gufata ibitotsi oya kuko aho ngaho imodoka zitwara abagenzi zagendaga zatangiye kugenda nka saa kumi saa kumi zigenda mbona imodoka zitangiye kugenda mbona numva ko saa kumi deja zigeze mpita mbyumva ndeba no kuri telefone mbona nibyo mpita ntangiye urugendo natekereza se ngiye nambaye ipantaro imwe mfite inkweto nambaye inkweto z'ingozi nicyo gikote muzehe yampaye mvugana na kantangira urugendo ndagenda ntekereza ahantu hari umusore wari inshuti yanjye nawe twariganye muri primeri ariko we yari yageze mu bintu byo kubaka yari yagiye kubakira mushiki we ahantu ni kure cyane nko kuvuga ngaho ugera nka nko mu Ruhengeri ko ntandi mahitamo nari mfite baganika musange mpera saa kumi zo z'ijoro ngenda za mu gitondo ndagenda bigiye buceye nka saa tatu batangira kumpamagara bamamagara ndabihora none akaba mu data wari warambyaye muri batisimu arampamagara ntamwitaho arambwira ngo uri hehe ndi hano hafi ngo niba ukunda papa wawe igaragaze cyangwa nawe bamwice nk'uko wishe undi sinigeze mukoraho bamubara mu nshinzi ndavuga nti ndaje banamukopye ndagenda nagendanye nagira saa tanu ngo none se bangira aramamara none se uri hehe ndi hano hafi ngo akira papa wawe muvugane bama papa aramamara umwana wanjye wantabaye waje noneho numva noneho amarira aje mu maso ijambo namubwiye niyo mahirwe nari mbonye nahise mubwira ijambo rimwe bani papa nushobora kubarokoka uzansanga mu Rwanda nuko namubwiye si mazi sinzi ikinyarwanda nuko namubwiye ubwo amahirwe nawe yumvaga vuba nkomeza urugendo hahandi najyaga kureba wa muhungu nageze nka saa kumi z'umugoroba natangiye saa kumi za mu gitondo ngenda nageze saa kumi z'umugoroba ubwo mpageze mbite se ndabikuje hano bandi rwose twari tuje n'imodoka gupakira hano hari utuntu tuje gupakira aho niho n'imodoka idupfiriyeho nanjye ngo mutuze nkarapa hanyuma mba anjyana kwa mushiki we bamutuze ndakaraba mpita njya ku gasantire kaho ngaho nari mfite agatelefone ka Motorola ndakagurisha nta n'andi mafaranga nari mfite bampa ibihumbi cumi na bitanu by'amashiringi nongera ndagaruka kwa mushiki amara none se ntabwo bari bugusigira mbona imodoka yapfuye ntabwo iri buhave vuba bashobora gukora n'umushoferi yigiriye hano bitaga wenda na kandi gasantire niho bagiye bashobora kugaruka nk'ejo baje kuyikora ati noneho urirarira hano nta kibazo ntaguma bageze nka saa mbi z'ijoro bazana ibyo kurya
njya kuri tutangiye kurya uwo muhungu ahamagaye kuri telefone munaramuhamagara baravugana n'umunota nk'ibiri ngo ngwike asohoka hanze ageze hanze ati numva ijambo ngo ari hano muze mu mufate deja nenda ese numva ko arigiye bari baze ko ari inshuti yanjye byanga yakunda bashobora kuba ze hanu ndi nanjye nahise ndambika ikiye kwasemera nk'ugiye hanze kuyaganika batese ko kwagurutse utariye ntindaje turye reka ndebe yabamwitaga mengi reka ndebe mengi aze turye wakiri kuri telefone mubwira situation z'abantu nahise nikata munsi y'urugo nk'ugiye kuyagareka ngeze munsi ari bate ibigoye nabo iyo arimo byera ari yaze mu kwezi kwa gatandatu batarabisaro ndatibika ndiruka ndiruka kibona mpamago babona nakoze urugendo ruva nk'ana i Kigali rugera i Musanze nagombaga gukora urundi rugendo ruva aho ngaho rugera nka mu Ngororero aho ngaho hari ishyamba nta handi hawe nabona ntihugika kandi ndagiye nkora urugendo muri iryo joro saa kumi nari saa cyenda n'indi minota narengeze ku yindi santire bita yo kwenda navuga ni ibibazo bigenze ne navuga reka njya kwaka ahantu rogi nihishemo naka umunsi ko bwakeye ndabaka umunsi uko uhugeza wundi munsi wundi ukurikiyeho ndagenda nishyura ibihumbi bitatu by'amashiringi icyo gihe bampa icyumba naho n'amazi ndakaraba mu gihe ndyame ntangiye kwitekereza abantu numva imodoka zimaze zihamara ngo murushaka na wundi mujyi ukurikiye ni nk'aho ari mujyi w'ako karere ni naho uwo muntu ava ajya benakuza mu rwanda avuga se hano ndahakora iki ko ntakiri hafi bashobora kuhansanga nahise mpava aho ngaho ntahasohoka mpita njya mu modoka saa tatu za mu gitondo buke bukurikiye umunsi wa kabiri na aya situasiyo yabaye ku itariki cumi n'esheshatu cumi na zirindwi nageze kuri uwo muhungu none bukeye kuri cumi n'umunani ngera aho ngaho turagenda tugera saa tatu nari ngeze aho ngaho mu rushaka mpita nkatisha indi ijya benako ubu nahise mfata kwita ntaha njya mu rwanda nubwo nahaza ariko icyo gihe tuba dufite umubyeyi yamaraga gusoma nk'agatama akajya yirahira ahantu aturuka nkajya numva avuga ati shati nzataha iwacu i Butare nkajya numva kuba ari i Butare ariko akavuga ngo muri komine rusatira yumva waba uko ari i Butare rusatira ibyo ntaje nzi ndagiye turaza mu modoka turaza tugeze ahantu bita benako naho bwari bwije deje undi munsi wa gatatu kubw'amahirwe aho ngaho twaraye mu modoka buracya ngura amandazi abiri n'amazi ndarya imiririndazi kunyuza ku muhogo byari ikibazo aha bukeye mu gitondo dufata andi modoka nabo batubishije mu bitatu y'amafaranga nk'aho yari mashira batugeza ku mupaka batugeje ku mupaka yanifite ya telefone yindi ya minisitiri badayigurishije bampaye namaze kwambuka umurage zayo ku mupaka barambaza ugiye ngenda atashye uwanyu niye ni mu rwanda ntabwo nari nzi ikinyarwanda ariko naracyumvaga navugaga igiswahili ko abangaba babizi babakizi ndatashye uwanyu niye ndahababwira umuntu atashye ntabwo bamukumira ndambuka ngeze mu rwanda ndababwira ko aho ngiye urahazi se yego bama akapapuro kanyambutsa kuri frontiyeri kuri bariyeri byinshi bakubajije nk'umuntu uhageze nta byangombwa wari ufite ntabyo bigeze bakubaza ngo bakubaze wenda n'impamvu ikujyanye cyangwa se ikugaruye ntabyo kuko iyo umuntu iyo ugiye mu gihugu kitari icyawe ntiho bakubaza ibyangombwa ariko icyo gihe nari ndi nk'impunzi ndashye undi munyarwanda wabaga muri Tanzania ntashye mu gihugu cyanjye mu Rwanda ntago bambajije ngo riyeza ntibigaragaza ko uri umunyarwanda kuko ntabyo nari kuba mfite navukira narabasobanuriraga kuba mbabwira ko ndi umunyarwanda ibyo byonyine byarumvikanaga
nta bintu byinshi bambashije kuko ndakeka kuza mu Rwanda biba byoroshye kurusha uko wayisohokamo byongeye uri umunyarwanda icyo bampaye banyandikiye agapapuro bashyiraho na kashe ngeze ku bapolisi takabereka tatamuka cyakoze abaransa aho ngaho nyinge ngeze aho nyimara kwambuka umupaka ya telefone ahise nyigurisha bamembo 27 y'amanyarwanda yari ihenze 27 nahise nguramo indi panaro nyamuno ndi mupira cya gikoti cya muzenye kuramo mfunyikamo yandi nayo nambaye ko nahise niyambura ishyiramo ngeze aho ku mupaka wakizana tribune ufite mbere iyo gikoti babona nta bintu birimo ni imyenda ishaje maze iminsi yamba bo nimara kwambuka umupaka banyandikira agapapuro bashyiraho kashe ngeze ku bapolisi na kabiri kandi atamba ubwo ngera ahantu hari amatagisi zino mapasiteri ntabwo yari bwaze 2007 hari amatagisi ubwo wari ugeze ku wewe umupaka ngeze ku mupaka wa Rusumo ubwo mbona imodoka Kigali numvaga Kigali nyine wari ufite amafaranga amaze guhisha telefone amafaranga nari nyafite ariko bagambira ngo kugera i Kigali ngo ni icyatanu icyatanu ni ikintu kuvuga iki sinumvaga icyatanu cyari cyo ariko mva ndetse ni 15 ariko wumva ko nyafite numaze kugera telefone ni 27 mba nta kibazo ubwo njya mu modoka zo twageze muri Kigali na saa tatu z'ijoro ubwo mageze ikibazo ahantu ndi burayi umushoferi niho twashoboraga kuvugana ko ntiwari uzi igiswahili kumva ye nta giswahili yaranze ndabwira kumva yategenda umushakire eroji y'2000 twarukiye hano i Remera wino gare y'i Remera agenda ati eroji zose zarangiye zarangiye ubwo byari bigeze nka mu masi nka gihe nka saa ingahe yabigeze mu masaha atatu z'ijoro none mpita mbira shoferi shoferi wamfashije ntara mu modoka yawe mu gitondo nkayuka njya gufata imodoka z'i Butare ambwira ati kujya kurara mu modoka hano ntabwo byemewe muri gare dusohoka bakayifunga none uwo mukomvayeri wari aho ngaho avuga ati umuntu ise yo bibiri yajyaga gutanga yayampaye nkajya kumucumbika shoferi aramuha mu kinyarwanda shoferi arimo ariko gikenana nacyumvaga kuko simbasha gusubiza kuko papa yari akivugaga kinyarwanda abanyarwanda ajya kuncumbikira anyishe se mfite amafaranga yanjye hano ayatwaye umushoferi aramuha ati n'umuntu turakorana ndamwizeye ntacyo bibiri uze kubimuha aragucumbikira nibo bwa mbere nabonye abanyarwanda ko aribo bantu beza hari ku isi kuko nabivuga ubwo uwo mugabo turajyana ryaniwe ariko tugeze hantu ku kabaryo byabaye akiba utubari tw'urwagwa usanga arimo amaranga urwagwa ati nk'urwagwa se nkugurira icupa aya icupa ni umuntu umushaka kugurira urwagwa agira ngo anyweshe nsinde aze kunyambura amafaranga cyangwa abone uko anyica ni oya ubwo icyo gihe wari ufite amafaranga angahe mu mufuka wari usigaranye angahe kuko namaze kugurisha telefone yanjye 27 by'amanyarwanda nari nsigaranye 3000 bari 2 by'amashiringi nayo yavunjije ku mupaka bari bampaye 100,000 nari mfite 28 nkuramo icyatanu nari nishyuye kuko nageze ku mupaka mvuye mu modoka baranyishyuza ngo zana amafaranga kuko numvaga icyatanu mba ntangaye nkuzanye icyatanu mbanza muhereza 2000 yango nanyaka andi namenya ko ari 15 mwaye cy'atanu munarangara uru namenya ko cy'atanu ari 1500 ubwo buna insegeranye hafi 26 usanga nari nyafite niyo nari mfite ubwo bako bashora ku nyumba umugabo tunagira mu kabari agurirwa gwaranywa arimo anywa adusanga mu ndi musaza atanya ku mpresenta ati musaza ati nabonye umushyitsi atavuye muri Tanzania yaratashye ati umwe mujyanye mu rugo kumbe utimenye ko umusaza babanaga aho ngaho mu nzu yabagamo ati sawa nta kibazo none yanywe iyo cupa banywera mu kirahure amushyira mu kirahure ameza oya ntabwo ni inzoga none se wariye ko hano ari resitora ya makiyati barurira 300 ntariye
Wanyangwanda arimasha yakonya injya muri restaurant nkarya nkajya kwishyura arabona ahantu ndi buvana amafaranga abona ahantu nyabikaze kunyamba mbe byahe byo kazi ne waya nari kandi nari yirindaza turagenda tugera ariko tugeze mu nzira tangira kumbira ati rero mu rugo umugore wanjye mbana n'umugore ariko umugore ntawe ari asize yagiye gusuhi wabo kwa batetse cyangwa batate yatate shoko atatetse batse wari hano muri restaurant ntiwa ya nta kibazo tugeze mu rugo akomanga hano gapango barakingura marakingura umugore saka yambuye ku mugore adahari yayima mbesha nta abanyamitwe koko none tugeze mu nzu makaribu muri sari numva atangiye kumbaza amakuru yo mu rugo nasanze bameze neza ariko ngira narayumvaga mu kinyarwanda ariko simbaje gusubira ashobora kuba ari ukuri koko yari yagiye iwabo ko azana ibyo kurya ku gasahani ko numvaga ko mu rwanda ab inzara akaba n'ubukene agasahani kano azanyemo ibiryo abantu babiri azana no mu biyiko bibiri ngo ngo dusangire areka no kumusubura nkoramo kabiri ntaza kuba umuraza ntazi uko abanyakigali wenda ariko barya nawe ibintu mbona biramunaniye ahita anyereka hanyuma kujya kuryama mu cyumba cya wa musaza twasanze mu kabari ndaryama nyina kwiyambura wa musaza baraje mani dare hantu yamanikaga imyenda ku kagozi musaza baraje yicara muri saro baramwanga ngo se wa mushyitsi yari he ati mushyitsi tutwamugize mu cyumba cyawe araryama bavuga mu kinyarwanda arigarura wa musaza ati nta kibazo ari kujya ndirarira mu ntebe cyangwa umusaza wanda ari mu ntebe reka jya ngo njye kuharara ngo yasarya mu cyumba cye njye ndimo nambara wa musore abaraje nako yari umugabo ati inshuti yanjye tibayo nkwereka ahandi uryama hano ntabwo bikunda fayo musore ahita njyana mu kindi cyumba kumbe simenye ko ari icyumba cye n'umugore we aho ngaho yo mpatekereje mva amarira abunga mu maso hanyuma kati ryama hano njyamuramo ipantaro zikajya agapolisa y'isengeri mutereka aho ngaho ariko y'amafaranga nyavanamo nyapfumbata mu ntoki atanyara hano bataza kuyiye ndaryama hashize nk'iminota y'imintu umugore araje mu nguni ariyambura aryamishije umwana muri cya cyumba aranambuka aryamisha umwana nawe araryama wa mugabo yagiye muri dushe gukaraba avuye muri dushe aho ngaho abandi nabo bari bampaye amazi baje muri dushe nakarabye bampaye n'icyayi nanywe ariko mvuganiza ino mpuhwe ntizawihehetu ndapfuye nyuma umugore n'umugabo araje arantambutse nawe aryamyemo hagati igihe banshize kuvuriza umuntu ari nka serivisi icyo cyumba se cyari kinini cyangwa hari harimo n'ubundi buriri cyari icyumba kimwe kirimo igitanda kimwe ibitanda byo muri Kigali abantu bo muri geto barabizi ukuntu hangana ni igitanda cyuzura mu cyumba agasigara ahantu ho gukandagira niko cyari kimeze wowe waryamye ku buriri bwabo naryamye ku buriri bwabo ku rwurizo hamwe umugabo aryamanye ariko umugabo aryamamo hagati yakurikiraho umugore n'umwana yita ariko ibyo bintu byakiriye uwo munsi byarimo bibaho se numva wenda ari nk'ikindi kintu kigamije kuki se utabasabye byibuze wenda ngo wiraranire na wa musaza uwo musaza kubera amagambo yari avugiye muri saro nanjye ndi mu cyumba numva ko atashobora kurarana n'umuntu akaba ariyo mpamvu bambanye mu cyumba cye banza naho ngaho urumva ko uwo musaza kuryama wanyoye bidashoboka yabyanze none kuri umusore yemeye ko turyama naho ngaho mpaka afite ukuntu yabipanze nanjye nta magambo menshi navuga ko sinari nzi ikinyarwanda nawe agaswari yavugaga ko ari gakeya ko gushaje nk'uko yakoraga muri gare aho ngaho ntacyo ndaryama
ukuryama ndyama fashe amafaranga yanyenya kumbatiye neza kubera wa munaniro ya bintu byose nanyuzemo kugenda namaguru ndara majoro sinamenye uko nasinzira atutse karanwa nasinzira na ya mafaranga sinamenye uko nayarekuye nagiye guka saa kumi n'imwe umusore numvise byuka hakeye tujye gutega amafaranga yabwo nayaryamye ntekereza ko ibyo natekereje bishobora kuba atari amafaranga njya ndayafata nashuza mu ipantaro usanga umugore we yabyutse kare yatetse icyayi yashyuhije amazi ati banza ugiye gukaraba muri dushe icyayi cyari mu karo ati icyayi nayaguze umugati ndawurya ndoga ndambara ya myenda yanjye mishasha nayo naguze ku mupaka umugabo azi tugenda tugeze mu nzu tuvuye tuma tuzanga muri gare i Remera tujya kuhagera ati nta giceri cya 50 ufite nigurire intore icyo gihe intore yaguraga amafaranga 20 mvuga nawe ubwo reka nguhe ya mafaranga bya bimbi bibiri twavuganye ko undi mu mwishyu yari ari kwishyura muri roji nyamuhe yancumbike ambe ati oya yihorere yakoremye impamvu sijye kukubeshya nanje ndahagarara birandenga basi ngo ngwiki ati yakoremo impamba ngo ngwine tuyanguke mujyane Nyabugogo ujye gutega imodoka z'igihuta atabwo mpereza ikiri mpereza 50 nigurira isiga nta gishyari nari mfite nari mfite inote y'ijana byarabagaho inote z'ijana inote y'ijana agura isigara iyo se yaguzemo isigara izindi arazipa tuhuriye imodoka iva i Remera tagisi tugeza Nyabugogo igihe cyaguze aya ngayo ni igihe wayamwishyuriye yari 150 kugera Nyabugogo yishyuye 150 nanjye 500 ahita anyereka ambwira ati rero hano Nyabugogo hari abanyamitwe ko yambonaga ko ndi umuntu ugeze mu mujyi ukomeye bwa mbere ati hano hari abatekamutwe umuntu ukubwira ngo ngwino yanjye irasohotse ambwira imodoka ntuyemere icara muri ino modoka abwira umukobwa ati uno mwana rero agiye Butare ahantu nkubita urusatira nuhamugeza umubwire ahasigaye ati ntabwo ahazi ko namubwiye situwasiyo ati sawa wari wabashije kumusobanurira se umubwira ibyakubayeho byose muri Tanzania umubwira uburyo ugiye ahantu utazi aribwo bwa mbere ugiye kuhagera byambayeho ntabwo nari ngeze mbimubwira gusa icyo nari namubwiye ni uko ngiye ahantu ntazi mvuye mu gihugu navukiyemo ngiye ahandi ntazi ari ubwa mbere nagiye ko twaje tuvugana na shoferi nari nicaye imbere nka shoferi yari azi igiswahili nkagenda amuganiriza amubaza hano ni he yansobanuye amubaza n'ibyo muri Kigali nawe yabonye umwanya wo kubibwira uriya mukomvayeri icyo gihe ajya kuncumbikira yamubwiyeho mu ncamake ati uno muntu avuye muri Tanzania yaramenye ntabazi ikinyarwanda umwiteho n'ejo niba ngombwa uzanamutegere ubwo tugeze aho muri gare nibwo yansobanuriye ibyaho anyereka umukomvayeri ati uyu nguyu aravugira mu modoka ye nigerwaho ujye muyakwereka ntihagire undi muntu ukubwira ko bagenderaga ku murongo mwigerwaho ikagenda agezweho iyo atinjira muri iyi ngiyi ndicara turagenda ndamubwira umwana bati ntihagire irusatira umubwira pe turagenda ariko arambwira ati yewe nitwa Kanani uwo mugabo wancumbiki nkorera muri gare Remera ikimbabaza kugeza ubu ngubu nuko kugeza ntaramubona ntabwo wigeze wongera kumubona sindamubona hari icyo gihe watubwiye ngo hari mu we mwaka ari mu mwaka w'2007 ukwezi kwa gatandatu ari ku itariki icyo gihe muri gitondo duherukana ku itariki 20 nyuma naje kubonera ubushobozi bwo kunagaruka muri Kigali naje feri ya mbere nayifata ari i Remera mbaririza umuntu witwa Kanani icyo gihe nta telefoni yari afite ngo wenda abe yamana nimero ye yambwiye ati nugaruka i Kigali uzabaze umuntu witwa Kanani ukorera muri gare y'i Remera ngarutse mbaza umuntu witwa Kanani uwo mbajije ati ntabwo muzi uwo mbajije ati kugeza n'uyu munsi waramuzi rwose aha hantu yari atuye se nta n'ubwo yigeze usubirayo byibuze ngo ubaririze ubwo uti Kanani yarimutse cyangwa aracyatuye aha ngaha
icyo nibuka ntabwo nzahantu yaratuye kuko hari ninjoro twahagiye ari ninjoro amatara yaka gusa twanyuze ahantu ari kurotire numva ikintu gihinda kimeze nk'indege ndamubaza nese ni indege kwave ngo cyace yambira ngo cyace ngo hano ngo bakumvise ngo baza ikibuga cy'indege ngo bagufunga bita cyace gusa icyo nibuka no ko hari avi ikibuga cy'indege ubwo sinzi n'ubu ngubu niba kinahari nibaze umuntu yaba yaracumbikiye iryo joro umuntu uvuye muri Tanzania w'umusore itariki 20 z'ukwezi kwa karindwi muri 2007 naho ukwezi kwa gatandatu rwose menye ko ntihari n'ubunye mushakisha ahubwo naje kugera iwacu nagiye ngenda ndangaguzwa nza kugera ahantu handitseho ngo Nyanza kubera Nyanza papa nawe wafashe imodoka ikuvana Nyabugogo feri ya mbere ubundi yahise yakugejeje feri ya mbere uko tagisi zavaga i Kigali direct zigera i Butare kuko kuva i Butare aho ngawe rusatira ni hagati ya Kigali na Butare Butare agera i Butare mu mujyi mbere yuko ngera i Butare narumva kugira iwacu ubwo tugera mu nzira nabonye ahantu handitse Nyanza kandi Nyanza papa yajyaga havuga turi muri Tanzania mvuga ko tugiye kuhagera bitambwira ko umuntu twari twicaranye nawe ukumva nawe nta mwihore urabona ko afite stress ashyiramo abagenzi abavanamo mu kanyarwanda na gake narenze ni tugera ahantu usatira umbwire ati nta kibazo tugeze aho ngaho Nyanza yari mbona yaryamiye asinziriye bitamo ntabwo turahagera asareba ntabwo turahagera tugeze i Nyanza twayena tugera twatungukiye gutyaranura ikigo cy'amashuri ya secondaire bita nikirusati twahageze nsanga ariko ari ahantu bitaga ngo yavuga ngo serire kinkanga kera habaga amagiso bwitwa kinkanga amati twahageze nasa ahantu hitwa kinkanga waba uhazi ati kinkanga ati ntabwo turahagera buretse kuvamo nari ngiye kuviramo wese ati ni imbere gato turagenda tugeze kinkanga ati ni hano mvuyemo nsanga hari agatebe k'abagenzi nicara ku gatebe haza abantu mva bavuga bamvuga ariko njye ntashobora kubasubiza ariko bw'amahirwe njya bakuvugaga ngo ukize bamvugaga bamuratuye n'umuntu yicaye hano ntabwo arimo bari abanyonzi noneho bakajya bavuga ngo uno muntu mutabaze uno mugenzi ngo mumutware kuba babona ko mvuye mu modoka none bakanyinyuza imbere bakambaza simba sobisi ariko njya kubona undi muntu utari umunyonzi wari wicaye aho ngaho ariko yari umubobo wawe ku muhanda mubaza mu kanywa na gakeya amase ahantu hari abanyarwanda bavuye muri Tanzania baje vuba nanone abazi nabanje kumaza ndi abantu babarihuta urahazi none se ahantu aba abanyarwanda bavuye muri Tanzania ahita ahamamagarira umuntu w'umunyonzi wari uzi agaswahili ati mva tumwe nuvugane n'uno muntu umuntu tuvugana mu giswahili ariko aba yavuga icyo aricyo muri Congo ariko nkacyumva ahantu aba abanyarwanda bavuye muri Tanzania tuzi niba mbona mutanga ati ndahasi ati kira ku igare akira ku igare agenda asanga ni ahantu baba bashyize ku isambu bahubakiye ahantu amahema banageze njya nsanga mu gashiki kanjye kari kavuye kakiri gato ariko hari hashize amezi nk'atandatu ubu baje mu kwa cumi 2006 hari mu kwezi kwa gatandatu 2007 hashize amezi 8 ubwo kakinyivukamo gatoya ariko kashidikanye bari badahari bagiye guhinga kambonye katangira gushidikanya ati ni kaka ubona iryo kaka iryo zina natangiye nkubwira niho ryaturutse ari yo muntu umusaza w'umuntu umukuru w'umuntu ari umusore yitwa kaka ariyo opposite ya dada bari umugitsina koka ubwo ati dore ni kaka nimyereke mama banyereka ahantu ari turasuhuzanya ugeze hano guteze ni story ndende ariko nkihagera aho ngaho namaze iminsi itatu mu nzira nyuma bukeye bwaho
kwamba na papa na warahageze yobone na waraje mbana warahageze none se bitatse wabyazana nageze ha ati buryo rya jambo wambwiraga wambwiye kuri telefone nararyumvise turahobera nati byabati mana umuhungu wanje ufite ubugingo turacyareho ndacyareho icyo n'ubu ngubu nawe papa nta muntu baricara ngo amubwire ibyambaye uko navuye hariya nuko nageze hano muri makeya rero uko na ubuzima nyuma yo kugera mu Rwanda byambonye ubuzima bukomeye mfite imyaka 20 icyo gihe mfata icyemezo cyo gusubira ku ishuri ya kwishuri mu myaka 20 wari waragarukiye mu wakanga imbere aho nayo nago uyu mwaka wa 4 muri secondaire primaire ku myaka 20 wahise wongera ufata icyo cyemezo cyo kongera gusubira mu ishuri uko bimeze subira mu ishuri wagiye mu mwaka wa kangahe ubwo nagiye aho ngaho ku ishuri masaba nasanze bageze ariko wenda tutarajya ku buryo wagiye ku ishuri we na papa wawe ntabwo mwabashije kongera gusubiramo wenda ngo muganire ukuntu byagenze ese na wa muntu bavuga ko wishe wenda ngakubwire uko byarangiye cyangwa se icyatumye nawe asohoka muri gereza kuko nawe wari wasize afunzwe nyuma papa maze kuhagera baraganiriye babaza ko byagenze se uya muntu byagenze bite uwo muntu ba nyumbaze kumfata mujyana kwa muganga baramuvura ariko inkaho yamaze muri koma nk'icyumweru cyose batavuga nyuma yaho ariko yaje gukira nuse kuvuga yuko uwo muntu nta kintu yigeze umukoraho mu buhamya bwawe tubwiye yuko uwo muntu nta kintu yigeze umukoraho ubwo yagiye muri koma gute yewe icyo nkeka wenda ukuntu yari yegamye ku rugi gukingura urugi akikubitamo imbere nakeka ari byo byatumye kuba yari yananyweye ariyo byatumye wenda yaba yanakomeka kuba yakubise umutwe hasi yari yanasinze icyo cyatumye wenda aba yakomereka akaba yanakomereka imbere wenda akagira ikibazo kigira kuri urwo rwego ariko bikaturuka ko wenda aribyo byari bateguye ko bansereza cyangwa banshakaho impamvu nawe akaza kubigiriramo ibyago ambwira ko umuntu baje ariko we yahavuye batarava muri iyo koma abo bamujyanye kwa muganga bakabona arahumeka ariko uwo kubera nakoreraga uwo muyobozi w'akagari nawe yaje kubijyamo bya papa bati uyu muntu w'umusaza muramuhora gusa ntabwo ari we nyirikosa nyirikosa yagiye katumushake naboneka abari yuhanirwa ikosa bo papa baramurekura ariko icyo gihe mbere kumufata bagirana ngo bamufate yewe niba binyumvisha ndahita nza bagira ngo bankangi ariko nabitekereje ubwo bamurekuye ko nawe namaze kumunyagiza amahirwe yo kumubwira ko nabarokoka nsanga mu Rwanda nawe yahise abyubahiriza ko kubukiye bwahise atega araza namaze ko navuye mu kwitariki 16 kuri 20 mu Rwanda 21 nawe yari yahageze binsobanurira uko nguko ariko biba ibanga ryanjye hagati yanjye nawe uko ndavugwa yavuye mu Rwanda aje kundeba muri Tanzania niko byakomeje gufatwa aho ngaho nanjye gushaka umuhungu wanjye ndamuzanye mama turishimana ubwo kuba mwarahuriye aho ngaho byiswe yuko ari papa wawe wakuzanye byiswe yuko ari papa wanjye wanzanye ariko tukaba twaraseganye w'intambwe mu Nese mama wawe ntabwo yigeze umutekerereza ubuzima wo wanyuzemo muri Tanzania kugira ngo ugere i Kigali ndetse n'i Butare byanga byakunda mama yagombaga kubimenya mama yarabizi na bavandimwe banjye barabizi ariko mu nshuti zanjye nabo duturanye ntabwo bazi iby'uru rugendo rwanjye kuva muri Tanzania ngera mu Rwanda ntabyo bazi ubwo naje kujya ku ishuri ngezeyo bari nasanze bageze mu gihembwe hagati igihembwe cya mbere nako natangiye kubitekereza bugeze nko mu kwezi kwa munani batangiye igihembwe cya gatatu ku myaka 20 ubwo ubugiye mu wa 4 sinagiye mu wa 4 uko nyingirayo ntabwo bahise banyemera nagezeyo bwira umuyobozi w'ikigo ushaka ishuri imyaka ingahe ndayimubwiye arandeba kumpakanira biramwangira no kunyemerera biramwangira ambwira ati rero ndashaka kujya mu wa 4
rero niba ushaka mu kanwa ara urangize ndina urangije mu Tanzania nino ko kurashaka kujya mu gatano ambati rero uratangira ubundi wa kane no utsinda neza urakomeza atari ko none ni wa kane byangu utangiye urabanza uje mu gatatu mu kinagenge gisigaye wigana no wa gatatu tubona ubagenda mujyana nta kibazo kwa mwe mwako ta urajya mu kane sawa urashaka kwiga nangira gihembe cya gatatu mu mwaka wa kane wa gatatu nigana n'abana bato mene ripfuno ndiga gihembe kigezemo hagati yakujyana ikibazo n'umunyeshuri mwana w'umukobwa anyicaraga imbere amin ayinukiye kundemere mukora kuzuru ava imyuna kubera ko icyo gihe batanyishimiraga munaga ndi umuntu mukuru isungura aduhindi aduhasura kisinzi ukuntu babitekereza ko nabonaga batanyishimiye ati uwo nguyu rwose mu mwirukane uyu nguyu ati bajya gukubita abantu azanye imbaraga kubera abaruta atangiye kubahote nave hano baranyirukana icyo gihe nahava ndakora iki sinzi guhinga abasore twanganaga ahubwo nabonaga bahinga umuceri kandi bisaba kuba ufite parcelle bisaba kuba ufite nayo unabizi wenda n'utanafite parcelle ukanayikodesha sinfite yo gucuruza ubundi mahitamo reka ngerageze kwiga wenda nshake n'ubumenyi bwamfasha hano mu kino gihugu ubwo umwaka urarangira 2018 nshaka ikindi kigo cyangwa icyegeranyo aho ngaho mpageze mbwira umuyobozi wawe ikigo nshaka kwiga ushaka kwiga none se ugeze wigaho niteho amashuri make y'abanza muri Tanzania wagira uki mu akanganda nimubwira none hano urajya mu gatatu nko kuba bimbye hariya nti nta kibazo myaka 20 ndimo ngeze 21 ntangi mwaka wa gatatu primaire mbyuka mfite amakayi ndawiga urangiza ndatsinda rwose mbo wa mbere ndumuhanga njya mu wa kane 2019 watsinze turokome oya cyacu jamais eh primaire oh sorry eh ubwo komeza 2011 nabwo nakoze ikizamini cy'amashuri abanza ubwo rugejeje imyaka ingahe narengeje imyaka 20 23 n'ine gutyo ukora ikizamini cy'amashuri abanza ikizamini kamahirwe ndagitsinda primaire ariko aho ngaho nize kuri icyo kigo abarimu bako bakaba bankunda kubi cyari ikigo cy'abapadiri umuyobozi wacyo yari umubikira ankunda nkunda none muri ko kwiga bakajya banza n'utundi bamfasha muyasezerwa turi inyuma yaha ubaho gute ntakumva bampa udufaranga abaza uti genda ibyo wishijwe inyuma yo kwiga kwa icyo kwigaga igitondo bukiye kwiga ikigoroba ugiye mu gihe utaje ku ishuri ugira ibikintu ukora ngo nari imenye ibi byo gucuruza nahise ntangira gucuruza najya gucuruza ibintu by'udukarito najya ku munsi w'isoko njya gucuruza mu isoko rwose niga n'abari babinyemere mu isoko ntuzajya wiga nkajya njya gucuruza twabonaga ko ndi umuntu w'umugabo nkeneye ipantaro nkeneye iki njya gucuruza mbona nguramo igare nkajya nyonga igare njya no ku yandi masoko yaremye ikigoro mu gihe nize igitondo none bakajya nyemera niba isoko rya mu kigoroba mu byo bize igitondo iyo igitondo nigoroba ujya ku isoko ndakora ikarita irazamuka none wavamo ka kiyosiki ndashaka hano muri karitsiye aho wacu nshyiramo utuntu two gucuruza noneho se njye njyana mu masoko aho abantu bakajya bansanga nkajya kuyumva ku ishuri nkajya gucuruza mu gihe ndi ku ishuri mushiki wanjye akaba arimo gucuruza bizinesi irazamuka izamutse ndimo nakoze ikizamini cya leta ndagitsinda bavuga rero ntabwo ugiye kuvana ikizamini cya leta cyo mu primaire ugiye kuva hano ushobora kutiga niko wari bafite na secondaire ntacyo tutagufashije muri ya nkunga twaguhaye ufite iki ngo tukongeje wubake ugani rwose ushobora kumva amatafari ushobora kugura ikibanza icyo nabasaba isakaro
aba mansera bampaye amabati 30 mbumbisha amatafari cyangwa nari nakiguriye ndubaka nagiye kwiga secondaire iwanyu mwari mukiwe muri ya mahema bari bayavuyemo wacu bari babubakira leta yafashe kwifasha abantu bavuye hanze yari yarabubakina ngo bamfashe nigaga ntaho ngaho iwacu ko nanjye mbona inzu yanjye mbikura muri ya fondasiyo bampaye bwa bucuruzi nacururizaga naniga ko nageze mu 400 kandi baramaye 50 era mu 400 mfite kumufuka n'ubucuruzi buha bugikomeje mfite cash 400 kumufuka n'ubucuruzi buha na primaire ya uri muri higa neza na irangije ni cyareta nakiranyagishoje wanagitsinze nanagitsinze narangije gicyareta ntahe wanjye njya kwiga secondaire bababikira bamubufasha kwabonaga n'umuhanga nshaka no kwiga niga kugeza mu 2014 muri 2011 nibwo natangiye umwaka wa mbere 2013 nkora troncome ko nakoze 2012 nakoze na iyo mu wa mbere 2012-2014 tangiza troncome 2015-2016 tangiza kwiga kubwo amahirwe buriya ntabwo nabo narangije kwiga mfite inzu yanjye mfite inzu ubu ngubu nk'umuntu wavuga ati tugiye mu biciro abona umuntu agiye kumenya nk'uko nanjye nishobora nahise mpagurutse inzu ishobora kumenya nanjye y'amahati 30 burya mu cyaro aba ari nini aba ari inzu igaragara icyo bampaye ni isakaro cyonyine ibindi byose nari rwareje kubikinga inzu nzinda n'ubu umuntu ashyizemo umuriro ubundi mu wepo yo gushyiramo amazi ko mu cyaro we amazi ntabwo babikeneye cyane ariko ndashaka kuzishyiramo ko mu kwiga na invite nari maze gukora mfite umuntu dukundana nakorana ubu ngubu nkirangiza kwiga nanjye 2017 uwo muntu mukundana mwahuriye mwahuriye muri Tanzania cyangwa ku ishuri ahangaha mu Rwanda aho ngaho wigaga primaire secondaire kuko secondaire nahize kuri Saint Joseph ubwo ndangije kwiga urangije kwiga mu makanga ubwo ngubwo nanjye kwiga secondaire secondaire waje kuyirangiza amahirwe nanjye kwiga turakomeye waratsinze ikizamini cya leta amanota meza ya mbere na secondaire umwaka wa gatandatu uratsinda meza diplome urayibona cyane nkirangiza no kwiga mbonye akazi amahirwe nkabona muri Kigali ariko ikintu cyanjye kumubona ntabwo naje muri Kigali naje gushaka akazi ahubwo naje hari umuntu ari ahantu nigeze kubona itangazo kuri Facebook bavuga ngo nashaka kuselekisiyona abantu bajya gukina teatiri avuga ntaho ngaho nanjye agomba kuko numvaga niyumvamo impano yo gukina amateatiri no gukina amafilimi nje mpagera iyo selekisiyo irangiye uvuye Butare birambabaza birambasaba n'amahirwe wenda ngo nanjye bumve ibyanjye wenda bankoreshe n'ikizamini barabyanga bandaferinze gutyo njya gucumbika ku nshuti yanjye baga hano Kabeza mama arancumbikira mama ari umunsi umwe wa kabiri sinzi ukuntu numvise yari umuntu yakoreraga umubosi numva arimo aravuga ko ari umuntu ushaka umukosa aho yakibagabaga yamuha ashaka umukozi ashaka numva ko iyo karita nk'aho ari igihe washaka sondo wamubaye basubira kwa ndorima shaka umukozi wamumbaje amati ariko uwo muntu umeze ashaka umuntu hano dufite umuntu ushobora kumufata yarize sati yarize arabishoboye sana bishoboye rero uriya muntu yagiye kumuntu akazi
akazi akamukoresha n'ikizamini kuko ni umuntu ukora ni umuntu wigenga amukoresha ikizamini agitsinda nta kibazo abamuje nawe tugenda muri nawe ikizamini rwose asangana igihe yashakaga akazi mba ndagatangiye kandi wari uje kwibireba kwikinira iby'amafilimi cyane muri ako kazi nyuma yaho byagenda mbona n'akandi karenzeho ntangira gukorera n'ibindi bigo muri makeya ubuhamya bwanjye ubwo ngubwo ntabwo wifuza se kongera gukomeza muri kaminuza ntabwo biraza gusa niyo ntego nabyo urabiteganya cyane nabiteganya ku myaka mfite iracyari mikeya gusa ubu ngubu abana amaze gukora ngize imyaka 31 kandi mu bishoboka biri bazike ndabifite byamfasha kuba nanjye nagira umuryango icyo nshaka no kubanza kugira umuryango hanyuma bine nkabitekereza ndi kumwe n'umuryango ndumva rero yari inzira itoroshye kuva muri Tanzania ukagera i Kigali utazi ntaruvukamo gusa wumva izina ukahagera ugatangira primeri ku myaka 20 ukayirangiza kugera ubu ngubu none ukaba uri umuntu witunze ndetse wumva ushaka no kugira urugo rwawe urumva ni ibintu bitoroshye cyane sinzi wenda niba mu buhamya waduhaga hari icyo wakongeraho cyangwa se hari n'icyo wabwira abandi bantu baca mu nzira zitoroshye wenda nk'izo nawe waciyemo kuko ibi bintu utubwiye aha ngaha hari n'abandi bantu bashobora kuba bazabicamo cyangwa se banabiciyemo ariko ntibiborohere kuba babivamo ariko iyo yumvishe ibintu nk'ibi byanga bikunda hari icyo nawe bimwungura cyangwa se hari icyo bimwongerera kugira ngo abashe kuba yagira imbaraga cyangwa se nawe abashe kuba yagira uburyo yitwara kuko burya baravuga ngo kuba umugabo biraharanirwa kandi burya ikintu kibi kibaho muri ubu buzima ni ugucika intege ndetse no kwiheba sinzi rero niba ari cyo wakongeraho kugira ngo tubashe kuba twasoza ikiganiro cyacu twagiranaga ndetse n'ubuhamya waduhaga kugira ngo tube twabusoreza ahangaha icyo nakongeraho nuko burya mu buzima habamo ibintu unagenda uriya n'ibintu byinshi bica intege uhuye nabyo nta mpamvu yo gucika intege kuko nyuma yabyo haba hari ibindi kuko njyewe nk'ubu narangije kwiga ndi umugabo ukuze ariko no gutangira natangiye nkuze kuko natangiye matine imyaka 10 none njya gutangira pimeri nanone nkawumeza nanitanye ifite indi myaka 20 urumva ko uza kuba ari nk'umuntu ucika intege banarabiretse aragiye nanone burya mu bintu dukora burya ari ikintu imana niho umuntu abonera nubona amahirwe yo gukora ikintu uzagikurusha ariyo niho amahirwe yawe waba wenda aba apangiye kuko ndakeka ko kuba narahisemo kujya kwiga ngeze mu Rwanda nibyo byamfunguriye inzira yo kuba ndi ubungu kuko hari ibindi byinshi nagombaga gukora wenda bikaba byaranteje imbere cyangwa wenda nshobora kuba ndi n'undi muntu utari ubungu ushobora kuba ndi umucuruzi ukomeye muri Kigali simbizi ariko uko ndi uyu munsi ndabikesha ko naba naratekereje kujya kwiga simvuze ko nize cyane birenze ibyo abandi ariko aho nagiye niho nahuriye n'ayo mahirwe icyo gitekerezo nagize kujya kwiga niho ibintu byose byaviriye kugira ngo mbemeze gukomeza kunguka urakoze cyane murakoze nawe.